kintu ntajya ngo mbabwire nyuma y'imyaka 25 barabambuye mwarababonye barwigara bamaze kumwica baramwambura bafata umugore n'abana baraboha nuko mubanda akora ndagira ngo mubyitegereze mwe mufata amafoto ndagira ngo Kagame asayitegereze umubandi nuko akora yinjira hano akarasa akica agahoremesha nkuko nababwiraga mu kanya ati mwese hasi hanyuma agashyira mu mifuko ubu Kagame imifuko yaruzuye indege ntizibarika amafama ibiki byose abari bamuherekeje ndavuga wa Kayumba e company nabo bagenda bafata nyine twamiyete tumiyete n'utufungukira baradufashe yareba asanga twamiyete tumaze kugwira tungana gucya kubita intoki koca kubita mwumvise kabarebeje umunda yibwira abana naho bakayumba aribo bariye byinshi akaba aricyo cyatumye bahunga kubera ko babujije kwiba byinshi kujya amafama kugira za hegitari na za hegitari donc abahunze bananiranywe na Kagame nibo ubu bari ku makosa barananiranywe urugendo rwarabananiye bananiwe kwihangana bananiwe kubaka igihugu compare hazard hari le chef de la bande hano muri iyi mijyi y'Iburayi hari amafyuzi uvuga ati ndakoma komini ya Ganshoreni niya Mbolembeki aho zihurira nta wundi ukoramo ni njyewe wagira undi muntu ushaka kuzamo ufunguye akabutike bakazavuga ati iyi zone ni yacu butike yawe turabona ucuruza ibintu nk'ibi uzajya uzana aya nani siko FPR ikora mu Rwanda abacuruzi muzababaze FPR yarahageze abari bayihaye amafaranga bari bazi ko birangiye igeze ku butegetsi kw'ikibazo cyari cyo kuza kubaka igihugu reka da amabandi yaraje kuvida yaraje gufata igihugu akagikamura akagisahura njye ubwanjye niboneye nyimara kugera mu Rwanda bamaze gufata igihugu bafata amakamyo y'amafirigo n'amapine bajyana ibugande ese ndavuga se ko aba bantu bajyana ibugande igihugu cyabo ni ibugande cyangwa ni ahanga aha bataha j'ai jamais compris maintenant je comprends nyuma y'imyaka barwigara maze guhura na Karena Karekezi Francois muzi ndumwana anyonga igare ahetse igicuba cy'amata ari mu badahambana ni babandi bazanaga amata uguye nyine akabaraguye undi akashyira akagiye muri abakiriya be ngira ngo urabyibuka twiga kuri Sainte Famille hariya hose muri Collège Saint André abadahambana bari abantu bazana amata ture mata Karekezi nibyo abanjijeho wajya mu tubutike arakomeza aragenda ariko Karekezi yaguye hano mu mubiri ari umukene ujya muri CPS yaramfite ibintu yaratutse umusaza Cisse Bariste mwese muramuzi uko yatangiye uko yavunitse ubasaziye mu buhungiro yari yarakoze yaravunitse Rwigara wari watanze akazi ntacyo atari yarakoze Rujugiro yarababwiye ibishyajya bivuga Rwigara we nta nubwo yabana mushatana afiye kuvuga uretse akabarwa yanditse muri 1998 aho kabarwa yanditse kera avuga ati yiyama gacinya iyo ni introduction abakoreraga iyo umuntu ashaka kwigizayo abandi ashaka impamvu ya mbere ni iyihe Jean Maramaze kuyibabwira mwakoze jenoside umuntu araza hano yamara kugira akabutike na hano barabikora wamara kugira akabutike hano haba muri Mozambique haba muri Malawi wamara kugira akabutike wajya kubona ukabona ambasaderi wa Kagame akugezeho simvuga ambasaderi wa ofisiye ambasaderi b'amabanki akaza akakugera akakubwira ati ariko ko tubona umeze neza ujya wibuka gushyira muri fond agaciro agaciro kari he ntabwo kari hano mu Bubiligi kari kwa bandi mukuru chef de caide le grand chef umujura muzima wujuje ibyangombwa niho bajyana urumva ibi ndabivuga kuko nzi neza ko rwose Kagame muri uyu mugoroba arabibonye arabyumva ibyo twavugiranga kandi ni byiza cyane icyo nababwiraga ni kimwe nuko iyo umuntu ashaka reka mbabwire ka anekdote gato kugira ngo mushobore kumva
umuntu yambwiye umuco mubi uri muri Ethiopia. Ko muri Ethiopia umugore arabanza akagaburira abahungu. Abahungu bamara kurya bagira icyo basigaza abakobwa bakaza kurebamo bakarunguruka bakari. Abahungu bariye nyine ya peti abanyinshi bakabibacura ngo kabakabaye. Uwo ni umuco mubi cyane. Amahirwe ni uko twebwe mu Rwanda hari ababyeyi bibisanga babikoraga ariko ubundi mu Rwanda umubyeyi yaryaga ari uko abonye ko abana bahiye banahaze. Kagame rero nta nubwo ajya kureba ko abana bapfuye ahubwo iyo yumvise ko hari umwana ukirya ikigori wocaje ikijumba nawe bajya kukimwaka. Mwumvise ejo bundi kuri radiyo ya FD Inkingi basobanura ukuntu ikibungo Iburasirazuba si we kimungo n'urutoki buhari nta muturage ufite uburenganzira bwo kwenga urwagwa siritope muri 2019 ngo twarabohojwe n'inkotanyi ngo zazanye ngo uburenganzira ubwisanzure zazanye amata n'ubuki siritope twe twagize ibyaha ku gihe cya kera byabayeho ku gihe cya Kayibanda aba abanyenduga batangira nyine kumva bakomeye ba Max bari ruhande rwa Kayibanda batangira kumva bakomeye batangira kugizayo batangira gutesha umurongo abandi ariko ubu ngubu yewe no kugiye cya Byarimana naho yarafashe ubutegetsi hari abanyagitarama bafungiwe mu ngo zabo ibyo simbigarukaho ariko ubu ngubu Jean Marie yavuze ati nta na rimwe mu mateka y'u Rwanda twigeze tugira terori nk'iyimezo no kugiye cy'ubwami ntabwo twigeze tugira terori aho umuturage atinya undi aho umuturage atinya umwana yabyara aho umwana ateroriza umubyeyi we amubwira ati ndajya kubwira umudugudu ndajya kubwira runaka baze bakumanike bakubaha amaguru bakwicira imbere yawe kuko bakora bakubita umuntu agapfa imbere y'abana be imbere y'umugore we iyo ni system de terror iyo terror rero akamaro kayo naka nayo nako kugira ngo niba kwirugizayo niba kwambura utwawe niba kubwira bati hunga nta mwanya ufite hano ugende Rwigara yigeze guhunga muri 1988 barongera baraza baramwinginga basanga ko Rwigara nahungira hanze uko yabafashije uko ari ikibazo baramwinginga bati ngwino aragenda ikintu cyose akoze bakakimwaka ikintu cyose akoze bakakimwaka kugeza bamwishije ubu kugira ngo umugore we yarabisobanuye n'abana urugero rwa Rwigara urugero rwa Rwabukamba Veniste Kajokone ni kibungo njye nagiye kibungo masanga ari umusore mwiza w'umututsi ukundwa n'abantu bose nacyo ituma atapfuye muri Jenoside habonetse abahutu bamuhisha comme leur frère non pas comme un tutsi comme leur frère kubera ko babanye ari abafroderi bose bafashanye umwe agahereza undi mari undi akamuhereza amafaranga en souvenir y'abo bantu ba Rwabukamba bari banaga n'abandi nta gasuzuro ko kuvuga ngo ngewe ngo ndi muremure cyangwa mfite izuru rya hano ufite rigufi bakubise inyundo ipinaga ye nk'irya bazivamo urumva s'il vous plaît en souvenir yabo bantu ntidushaka kwemera ko abantu bavangura abanyarwanda ngo hari abatutsi bakorewe jenoside abandi se bakorewe iki abandi bakorewe iki abahutu bishwe uko bangana bakorewe iki eske iyo wishe umuhutu umuhora ubwoko bwe ibyo byitwa ngo iki nuko ari umuhutu se ni ikimanyana ko ari umuntu abahutu n'abatutsi babaga mu gihugu kimwe c'est un seul peuple ntawe ushobora kuyitandukanya ariko ubu ngubu abahutu barahunze n'abatutsi barahunga muri gereza harimo abahutu bafunze barengana harimo n'abatutsi bafunze barengana nk'abo ba mujahidi deo n'abandi ntavuze barwigara basohotse muri gereza bafunze Kizito Mihigo yafunzwe azira indirimbo gusa ngo yuko yibukije abandi ko hari abavandimwe nabo yibutse ibyo nabyo arabize n'exclusion n'umuririmbyi ntagomba kuririmba ntagomba kugira icyo avuga umuhanzi mwabonye ejo bundi umwana Josiane avuga ngo agiye gutanga ibintu byo kurwanya igwingira me programu y'igwingira ni programu guverinomentale abantu bagomba kugwingira bagapfa hakiri kare ibyo ndabivuze mbisubiremo undi muntu ushaka kuza kubuza igwingira akaza kurwanya bwaki kurwanya imirire mibi uwo muntu ni umwanzi w'igihugu
ndagira ngo mbabwire ko uwo muntu ari umwanzi w'igihugu ome umutitire ko padiri wese Cecilas Munyashaka wakijije abantu 18 abagabura ajya kubavomera amazi kuri Saint Famille uwo muntu ni umwanzi nk'uyu mugabo simpunga abantu yakijije n'umushaka kumva ajya kubavomera amazi ajeri yafata n'ingorofani akajya kugura igitoki cyangwa ibijumba mu isoko kabiza uwe n'umusaza utashoboye kugera ahangaha Fidèle Seigneur alias Castro abandi babahero bagombye kuvugwa urumva n'undi mugabo mutajya mukunda ariko nawe wakoze ibyo agomba gukora ari po kafasha abantu umugabo witwa Rusate Rusate raba bavuga ko ari umugamba birashoboka ariko nge nzi abantu b'abatutsi yafashije hafi kubizira hafi kubizira urugo rwe rwari rwuzuye abantu b'abatutsi ariko inkotanyi muziko zagurisha inzu ejo bundi inkotanyi zaramukurikiranye hano ngo afungwe iyo ntajya kuri prison ngo njye kumurengera inshuro ebyiri abahutu umuntu bituma ijugujugu hano mwumbwira ngo icyo kintu mugiye njyewe nagiye kwa kabanderore zanjye niyandikishirize umuntu arambwira ati ubwo ari zo kujya kwiyagaragambya ufunguza Rusatira ntazo nguhaye ndagenda njya kugura utuntu tw'udupapuro nk'utu nandikaho njye imbere ya prison njya gushyigikira ko bafungura yamaze umwamezi atatu Rusatira Rusatira kina pafera ame mushoze ngo nawe arengera abandi barenga kuko mu rubanza rwantu yahaga Bernard Rusatira abaye ikigwari yaba yaravuze ntaho nawe amushinja kandi azi neza ko Rusatira wari generali muri icyo gihe na ntuza wari majoru adindiye nawe Rusatira azi neza ko nawe yigeze kwihisha muri ambasade y'abashinwa ari generali mu Rwanda mu gihugu cy'ingabo zarizo ziri mu kijijera iyo zone yagiye kuzihisha ibyo rero ntabwo mbitindaho cyane hari abantu babaye correct ariko abo bantu bose inkotanyi zaraje zirabikorera umuntu wakijije abatutsi wese ntawe nzi wigeze agira amahoro muri cya gihugu wa nyuma ni Rusesa Bagina ubu ngo bakoreye mandat ari umuntu umuteroriste hari abantu bakijije abandi abantu bitwa ba Sosteni Munyemana bose ni abantu bakijije abandi ariko barahigwa hari Padiri Ndagijimana Joseph wakijije abantu kuva mu by'Imana abatunda abantu ntabwo ari mirongo magana amagana n'amagana akagera igihe ajya gushaka ibiryo ni Burundi ari kumwe na Padiri Vieco w'umukorowate uri yabishe tariki ya 31 z'ukwezi kwa 2018 ari abantu benshi b'intwari bagombye kuba bari mu mwanya w'intwari za feke za Kagame abo bantu bose exclusion barabirukanye marginalization barabirukanye ako kantu mbabwiye ni akantu gato ko kugira ngo mwumve ubuhemu bwa Perezida Kagame kambanda ni we ujya akunda kuvuga ati abasirikare b'ingegera bavuye mu ngabo z'Ubugande bajya gushaka abantu b'abarunari b'abanyepolitiki b'abasaza b'abarunari batari bafite intwaro barabwira ati muze dutahe babambika akantu k'agashushanyo nk'uko umuntu yakwambara ka masike ka politiki ariko amabandi yari inyuma ya ka masike ka politiki babandi bo muri ranu ranu abantu b'abarunari bake ranu bakihisha inyuma bamaze gusengereza ko rudape darusha zo muri 93 batangira deja kubakubita inkonji mu mutwe mwabonye ukuntu babihozagara aho barangirije mwarababonye mwari mwiteze wenda ko uyu munsi matata amabwira rezo esikuri w'abahutu reka mbere kuri abo b'abatutsi mwakusaba nawe te ko rwiga nako bihozagara yaguye muri prise Burundi yari yagiye Burundi dahora gukora iki yari yongeye guhunga bari bamutumyeyo bamwicisha inzara mvuga ati kiraka ni ikindi cyo gisigaye no kujya Burundi mazimaka mbere ko yitaba Imana njye nahuye n'umuntu wari kumwe nawe ahantu muna yari ihebye pe yiyahuze inzoka niba hari umuntu muzima washaka gutega amatwi n'uriya mwabonye urupfu inyumba yapfu haravuga ko inyumba bamurebeye akantu gatuma yihuta ariko nagira ngo mubwire ko Kagame kuri Kagame umuntu mwiza ntashaka kubana n'umuntu mwiza ariko umuntu w'ishitani umuntu mubi abana na Kagame bagatura bagatunganirwa bagahoberana
bakamererwa neza cyane donc nuko ako mu Rwanda kugira ngo ubushye kuhaba muri imizi ugomba kuri umuntu mubi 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 wa wundi umeze nka shitani wa wundi shitani nawe yigera imbere ikamukuringo fero ituye umuntu rwose nanye ndamwembeye andusha ubushitani ni mwene uwo muntu ni ukenewe ikinyane nabandi bantu bazimwe kibishoboka byashoboka se gute none siyo bishoboka abantu bigara bari bafite imfubye n'abapfakazi bafashaga bubakaga insengero abo ntiyagombye kubagera l'homme mépris l'humiliation gutesha umuntu agaciro Kagame yashyizeho ibintu byo ngo abanyarwanda ngo biheshe agaciro none se Kagame umuntu aha agaciro ni niyagiye ahantu agasanga umuntu afite agaciro arakamwambura sinjye kure muzarebe ukuntu abaturage iyo bagiye mu nama ukuntu bose bicara hasi haba mu byondo haba mu byatsi haba mu kime bicara hasi abategetsi bakicara ku ntebe mwarabibona c'est ça l'humiliation iyo Jean Marie yababwiraga ati batuzaniye indobo bari mu mazu yabo Jean Marie yari afite inzu ze ariko we yiteraga amazi mu ndobo we inzu irimo dushe irimo byose na benywari inkota ntizigaramye nyuma ahubwo zose zitazi kogera muri benywari zivuye mu ishyamba directe wenda zivuye muri benywari zitanama donc ndagira ngo twumvikane nyuma y'imyaka 25 umunyarwanda yateshejwe agaciro umunyarwanda bamwiyizayo baramusunika baramurangiza baramumesa baramutera ipasi baramurangiza bajugunyari mu kimode naho umunyarwanda ageze ndagira ngo ibikagamara arabimenye kubera ko hano twese akazi kacu ni ukumubwira kugira ngo amenye ejo bundi abanyarwanda bamwirukanye ko bazamwirukana abanyarwanda bamwirukanye amenye icyo bamwirukanye ko bazamwirukana uyu mwaka sinzi niba zawumara ariko bazamwirukana ntabwo mvuga basankara abanyarwanda bariya y'ugasuzugu bariya abana basore kabare bajya imbere akisararanga kababeshya ntari ibicu aserime yapfuye afite imyaka 30 ntako batari baramugenje ngo ajye muri mafia ibishoboka ngo ajye muri mafia ukora mu iki sana sera absolument rien yo kujya muri mafia gusunika abantu ukagenda basunika basunika Kagame afashe son chef de garde. Byabaga. Tomu byabagamba yamurinze imyaka 20 ngo hatajya nisazi mukora. Ivumbirye nivumbi bararibuza kugira ngo rije. Bazaraho bamenaga amazi kugira ngo ivumbi ritagera kuri nyakuba. Ubu ari muri prison imyaka 20 ningaye. Rusagara bakoreshaga biba amafaranga yo muri arume. Kagame akaza kuvuga ati nkeneye miliyoni zinini zibategura intambara yo muri Congo kuko zi niko Rusagara yakora wabonye ukuntu byarangiye kubera iki ko Rusagara ajya zahigiye avuga atariko ati muri iki rwari ikibazo mwabonye ko bamugenjeje yari irondore baramuhamagara ngwino hano tugushye muri nibyo bakoreye nde aba Patrick Mazima umuntu wese wo muri FPL wungukaga kenya ndahera kuri mushahidi mushahidi niwe muntu wa mbere kuko yakoranye na Rudasingwa ku muhima niwe muntu wa mbere watinyutse kuvuga ati iyi sisitemu njyewe nyivuyemo ati sisitemu njyewe nyivuyemo ajya mu bintu byawe nije ahinduka umunyamakuru muri domire arahunga nyuma y'imyaka 6 yari amaze kunanirwa icyatumye mu mushahidi ahunga agahungana na Jean-Claude Mubito na Muhayimana Jason muramu wa Rwigara bahunze ari abanyamakuru batatu n'abazungu babari yakara muri ambasade imwe babari yakara bati bagiye kubica banabafasha kubona utuvisa n'ibindi baragiye abantu muri Porto bagera kuri 40 ba droit de Rome abo barahunze Porto mu Rwanda dufite Commission Nationale du Droit de Rome idafite ikimaze umurimbo kintu cy'umurimbo kiraho ngaho agaciro nta gaciro umunyarwanda gifite kubera ko mu gitondo buri munyarwanda wese ashaka kumujugunya hari mwabonye musore jemusi musore wari kwibere
babanje kumubwira yuko ngo ajya kuri aeroport agahagarika ibintu byose mu kubera za protocol n'ibyo ejo bundi bumvise ko Kagame yabwiye abantu ati ntihazajya umuntu ajya kunkura icyambaye za birabujijwe ibyo byose nyine birabujijwe bara nuko nyine umutwe umwe ngo ntiwigire inama wifasha gusana ngiki kibazo dufite mu Rwanda nabampagarariye aho ngaho kugira ngo muri deba mwese muze guparticipa inyandiko hano sigiye kubasomera amazina y'abangiye abaminisitiri barahunze abadepite barahunze abapremier ministri barahunze yewe n'umwami ntigeze ava mu buhungiro ariko mwabonye ukuntu Kagame arwanira umurambo we anarangenerwa no kujya kumushyingura umunsi wo kumushyingura ategura amasengesho ya feke kugira ngo abonane ajya kwisararanga kuko niba mwarabibonye neza nta musazi usarira mu rugo umusazi asara yagiye ku isoko cyangwa ku kiliziya mwigeze mubona hari umusazi wiherera agasara agomba kuba na public agatanga so spectacle merci beaucoup